Ndagutashya nkuko rero tubimenyereye ko buri gitondo tuba dufite isengesho ry'ubuhanuzi muri twibature uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo nkwifurije kuzagira icyumweru cyiza kuri wa mbere Imana y'amahoro iguhe umugisha reka dusome ijambo dusanga hano utega kwa kabiri ibice 28 umurongo wa karindwi ijambo ravuga ngo Uwiteka azatuma abisha bawe baguhagurukiye baneshurizwa imbere yawe bazaca mu nzira imwe bagusanganiye baguhunge baciye mu nzira ndwi amen ndagira nkubwire rero ko kino gitondo Imana ikwemereye insinzi sinzi ibyo ubona sinzi ibyo wumva Uwiteka kuntumyeho arambwiye ngo mpanure insinzi ku buzima bwawe hagati mu miyaga hagati mu miraba hagati mu bitero mbonye Imana yohereza insinzi mbonye hari insinzi iza ku buzima bwawe uyu munsi utangaze gutsinda uyu munsi utangaze kunesha uyu munsi utangaze ko Uwiteka ari mu ruhande rwawe Uwiteka arantumye arambwira ngo nkubwire ngo la pastor Freddy des Allemands ngo hari ikintu yongeye kurema ku buzima bwawe bita ubutsinzi ngo Uwiteka azatuma abisha bawe baneshirizwa imbere yawe bazaca mu nzira imwe bagusanga batsindirwe mu nzira zingahe zirindwi mu yandi magambo Imana hari ubugiteza akavuyo mu babisha bawe Imana igiye guteza akavuyo imbere yawe gusa ikintu cyantangaje nuko Uwiteka yavuze ngo bazaca mu nzira imwe bakurwanya baguhunge baciye mu nzira zirindwi mu yandi magambo ni igikuba ni ugutatana ni ukuneshwa mu buryo budasanzwe ni ukuvuga ngo nimba baciye mu nzira zirindwi baciye mu nzira imwe umwe agaca undi agacaha Imana igiye kwambura ububasha abanzi bawe rero imbaraga z'umwijima cyangwa se imbaraga za Satani gukora ku mwanzi ibyo uba wabonye mu iyerekwa mu nzozi cyangwa se ibyo wiyumvamo cyangwa se ubuzima uri gucamo watejwe na Satani na daimoni Imana ikwemereye ko bitsindwa kandi bigatsindirwa imbere yawe uyu munsi wa none ijambo rinjo rirambwira ngo nkubwire ngo bazatsindirwa imbere yawe my God beg ibintu byiza ese hari ibyo ubona byakugezeho ese hari ibyo ubona biri hafi yawe bigiye gutsindirwa imbere yawe kandi bizatatanira mu nzira nyinshi rigero nkubwire ngo iki cyumweru ni cyumweru Imana iguhayemo gutsinda ni cyumweru Imana iguhayemo kunesha ndasenganye nawe muri uyu mwanya ndimo senga numvise imbaraga y'Imana ikuzaho numvise indwara ziva ku buzima bwawe numvise imigambi ya Satani irimburwa numvise uyu munsi kubera umunsi udasanzwe uyu munsi ntabwo uzawibagirwa Uwiteka ritamuriye mu buzima bwawe kino cyumweru kizakubera icyo kwambuka uzatambuka ibigeragezo umazemo igihe uzatambuka intambara umazemo igihe insinzi iba iyawe ni ku Uwiteka avuze muri uyu mwanya wakire ubutsinzi wakire protection mu izina rya Yesu amen bye bye